kubera ku mipaka y'u Rwanda cyane cyane muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mwari musohoye itangazo nka guverinoma risa n'irigaragaza impungenge u Rwanda rutewe n'ibirimo kubera hariya hakurya. Iryo tangazo kuki mwarisohoye? Nubwo nari mbivuze ariko kuki mwarisohoye? Ni irihe ncamake kubera muri iryo tangazo yatumye mu by'ukuri musohoye itangazo rimeze kuriya? Mu Kinyarwanda baravuga ngo uwanga amazimwe abantu bahabona. Hari ibintu byinshi biba byarabaye hano muri kiriya kibazo. Hano hari imyanzuro yagiye ifatwa hano mu karere. Imyanzuro ifatwa hano mu karere kandi ishyigikiwe n'imiryango yo mu karere nayo ibikora, ishyigikiwe n'umuryango wunze ubumwe bwa Afurika, bishyigikiwe n'umuryango w'abibumbye. Inama zigaterana abakuru b'ibihugu bakava Nairobi bakajya Rwanda bakajya i Bujumbura n'ahandi hose hashoboka, bakaza gufata ibyemezo byo kuvuga uko uburyo iki kibazo cyakemuka binyuze mu nzira y'imishyikirano, binyuze mu nzira y'ibiganiro. Ikibazo tuvuga ni iki? Ni ibibazo by'intambara biri mu Burasirazuba bwa Congo. Hari amasezerano ya Rwanda, hari amasezerano ya Nairobi yasobanuraga ukuntu icyo kibazo cyakemuka muri izo nzira z'ibiganiro, muri izo nzira z'imishyikirano. Hari ibyemezo bafashe bishyirwa mu bikorwa, ndetse bimwe nko kuzana umutwe w'ingabo za East Africa zijyayo zitangira akazi, ndetse umutwe wa M23 uvugwamo cyane usubiza bimwe mu birindiro wafashe usubira inyuma, bivuze ngo byari bitangiye gushyirwa mu bikorwa muri izo nzira zafashwe mu karere. Uyu munsi ntawuzi ukurikije ibiri gukorwa noneho niba ayo masezerano Nairobi Rwanda yarabaye impfabusa. Ese yabaye impfabusa? U Rwanda rugomba kwibutsa rukabaza ku mugaragaro ko hari aya masezerano yari ayo mu karere. Umunsi twaba dufite guverinoma ya Congo yari muri aya masezerano, yari yarashyize mu bikorwa nubwo abasirikare bari gatangira kubabangamira. Uyu munsi akaba yaragiye mu wundi mujyo, mu yindi nzira y'intambara, kuko noneho yahamagaje abo muri SADC. Hari ibihugu si byose byaje, ariko hari ibihugu bitatu byaje. Uyu munsi hari abacanshuro, abamerisoneri. Uyu munsi hari gufatanya na FDLR, si no gufatanya ingabo zabaye umutwe umwe. Ingabo, ndavuga ingabo za Congo, ibyo si n'u Rwanda gusa rubivuga, n'amaraporo atandukanye, yewe ugeze no mu muryango w'abibumbye barabivuga. Icyo bashyize imbere ni ukurwanya uwo mutwe M23, bakibagiza indi mitwe 260 ihari. Ni ukurwanya abaturage b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda, imitwe imwe yaje ivuga ko ije kubasubiza aho baturutse. Aho baturutse se niyo nibwo bwenegihugu bwabo? Aho ngaho rero niho mpamvu uvuga uti ubibaza uti kubera iki iryo tangazo ryanditswe. Itangazo riranditswe kugira ngo ibyo bintu byibutswe ko bihari, byakorewe inama zitandukanye, byafatiwe imyanzuro itandukanye, yari yatangiye no gushyirwa mu bikorwa. None uyu munsi tukaba tubona ahubwo ibintu bitagira hafatwa ibyemezo bitanashingiye ku nama z'imiryango yo mu karere. Ugasanga rero hashobora kuzamo kwivuguruza, hashobora kuza kutumvikana cyangwa se kuyobya bamwe, bakibaza bati se uyu munsi ubwo hari SADC ibya East Africa byari byarakozwe byavanyweho, ariko biracyahari. Kuko n'abivuguruza bamwe uyu munsi baravuga bati u Rwanda na M23 guverinoma ya Congo na FDLR hari imirwano, ariko mugaruke kuri ya masezerano, nimwongere mushingire kuri Nairobi, ariko wajya mu bikorwa nimwongere mushingire kuri Rwanda, wajya mu bikorwa ugasanga hari ibikorwa by'intambara, kandi Nairobi na Rwanda si byo yavugaga. Iri tangazo guverinoma y'u Rwanda yarayisohoye rifitemo ingingo nyinshi, ariko ntarajya kuri izo nyinshi ndimo kuvuga, reka mvuge ku ngingo ebyiri zirimo. Ingingo ya mbere muragaragaza yuko ni ku nshuro ya mbere nkurikije uko naribonye, ni ku nshuro ya mbere mugaragaza uburyo u Rwanda rufite ubwirinzi, mukavuga muti bibaye ngombwa u Rwanda ruzakomeza kwirinda hakoresheje ubwirinzi bwo mu kirere. Ni ubwa mbere tubyumvishe mu matangazo u Rwanda rusohora. Ariko mukongera mukavuga muti
ese Amerika ari nayo ifatwa nk'umuhuza muri iki kibazo yabirimo kwirengagiza iki kibazo cyane yuko n'ukuri iperereza rya Amerika yararanga ngira ngo ni mu gihe gito gishize mu mezi nk'atatu nangwa ashize kukiro no Amerika irimo guhindura imvugo izo ngiye nk'uko arebyiri zo urwanda rufite hehe impungenge neza ku buryo rusohora ijambo nk'iryo ngiryo uyu munsi ni ukuvuga ngo sino kuvuga ngo hari impungenge umuntu yavuga ko hari impungenge urwanda rugaragaza yuko nibikorwa biri kuba ku rundi ruhande biramutse birigize ingaruka rutagira icyo rukora cyangwa se nta n'ubushobozi bufite rwo kugira icyo rukora niyo mpamvu ngiye ntavuga ngo ni impungenge ahubwo ni ugusobanura noneho ku mugaragaro ku buryo bwumvikana ejo ntihagera n'igikorwa ejo ntihagera n'ikiba hatazagira uzavuga ngo ntibari bamubwiye guverinoma y'u Rwanda ntiyari yavuze niba urwanda rugaragaza yuko mu bihe bitandukanye indege za Congo zagiye zambuka umupaka w'u Rwanda byarabaye ku mugaragaro urwanda rugakoresha mekanisme cyangwa se uburyo bwakizweho bwo gutangaza mwene ibyo bibazo bwo kumenyesha mwene ibyo bibazo byabaye navuga byambuka umupaka cyangwa ndengamupaka indege ikaza rimwe kabiri gatatu ibyo ngibyo byarabaye ntawe kwirwa bigarukaho icyo gihe nta n'ikintu urwanda rwavuze nk'uko rwavuze muri iri tangazo abahubwo abanyekongo nibo bahindukiye bakavuga bati nk'uko mu nshuro ya kabiri cyangwa gatatu ntabwo indege zacu zigeze zirenga umupaka barabeshya tuzanabitangira ibimenyetso ntabyo bigeze batanga bikaza bishimangira ibyo urwanda rwavuze ko indege yari yambutse ikagera mu Rwanda haje gukurikiraho navuga ko byagiye ku rundi rwego aho perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo yagiye ku karubanda mu itangazamakuru mpuzamahanga ati twaguze drone bati drone se zisanzwe ataho yati drone zirasa zingahe eshatu mwaziguze he mu Bushinwa ziri hehe ku mupaka w'u Rwanda ati ziri hano hafi rwose kandi ziteguye kurasa aranabishimangira ati ntago dukeneye noneho no kurasa twongiye kwambuka umupaka w'u Rwanda tuzarasira igoma turasa Kigali cyangwa n'ahandi hose bo ngira ngo izo drone zatanye no gukoreshwa mu ntambara ibyo nawe mvuga nti intambara yakajije umurego muri no minsi aho ingabo za East Africa zaviriye twumvise ko izo drone zakoreshejwe zirasibirindiro bitandukanye byabahanganye bivuze ngo rero uyu munsi niba urwanda rwemeje no kuvuga ati noneho kubirebana no kurwana mu kirere rufite ibyo rushingiraho rurashingira ku ndege rimwe kabiri gatatu kane zarenze umupaka w'u Rwanda rurashingira kuri ibyo ngibyo perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo yemeje ku mugaragaro akavuga yuko afite izo drone zaje kandi icyo zije gukora ari ukurasa zikaba zirimo zirasa mu mirwano ibera mu gihugu cye ariko wibuke ko nigeze no kubikomoza nti yaba ari kandida yaba ari perezida ijambo rivuzwe na perezida w'igihugu icyo ari cyo cyose perezida n'institution ntabwo rugomba kurifata nk'imikino niba avuga ngo njye mfite drone nshobora kuburasira noneho igoma nkarasa Rubavu cyangwa se Muhanga cyangwa se Kigali ntabwo ugomba kwifata nk'imikino niba rero bivuze gutyo rimwe na rimwe hari igihe u Rwanda ravuga twabisubiza mu buryo ubu n'ubu uyu munsi nibwo buryo u Rwanda rwasubije rwahisemo kubivuga ruti ok drone zirahari mwarabivuze twarazibonye twaranazumvise zirasa mwaravuze ko zirasa i Kigali indege zo twarazibonye hari n'iyo nizarashweho kugira ngo zitongera kurenga umupaka kuva zanaraswa ibyo byaragabanyutse noneho mumenye ko n'ahandi n'ubundi Rwanda narwo rukunda kuvuga ngo ruzafata cyangwa se rufata ingamba zo kurinda umutekano noneho si umutekano gusa ku butaka urinzwe si umutekano gusa w'abaturage urinzwe urindiwe ku butaka urindiwe mu mazi urindiwe no mu kirere ibyo ngibyo bigasobanuka noneho ariko bakabanza gushingira kuri za mpamvu nahereyeho twari muri processes twari mu nzira yo gukemura iki kibazo mu nzira y'amahoro guverinoma ya Congo u Rwanda rwamye rubivuga ko nubwo ishyiraho umukono ari ibyanyuroreshwa kwemeraga gushyiraho umukono niba ari Nairobi na Rwanda yagera ikinshasa ikavuga ibindi none ubu ngubu babishyize mu bikorwa ibyo twavuga u Rwanda ruvuga ruti abanyekongo bashyize imbere intambara ubu ngubu niyo barimo kuva aho birukaniye umutwe wa East Africa nibyo bashyize imbere none niba mwarashyize imbere intambara mukagira ibyo mwigamba bikagira uburyo bijya mu bikorwa n'u Rwanda rugomba kuvugana rwo aho ruhagaze rimwe na rimwe si ngombwa kubivuga buri munsi cyangwa se kubisakuza ahantu hari hose ariko ntekereza ko n'abanyarwanda ubwabo abaturage b'u Rwanda bakwiye guhumurizwa
bakamenya ko kubirebana no kurinda umutekano w'u Rwanda urwanda rufite uko ruhagaze rufite uko rwitwara ejo rutatungurwa ngarutse kuri icyo kibazo cyakabera ruvuze cy'abanyamerika yego ndumva harimo hari ibintu bibiri byagaragaye hari gahunda yari hari yo guhuza u Rwanda na guverinoma ya Kongo na Kongo yatangiwe n'inzego nkuru z'ubutasi iyo gahunda iganirwaho iratangiye gushyirwa no mu bikorwa noneho uyu munsi haje indi mvugo ese nukwirengagiza ibimenyetso bihari u Rwanda narwo ruba rwagaragaje kuko u Rwanda rurasobanura rurandika kuri ibyo kubihungabanya umutekano wabo niba se atari kwirengagiza nukwivuguruza niba uvuze uti ngiye nk'umuhuza dushyizeho abantu mu nzego nkuru z'ubutasi mugende muhure na guverinoma ya Kongo muhure na guverinoma y'u Rwanda barahuye byaratangajwe hari n'inama batanze ese mwagabanyije ingabo ku mupaka na nyuma yaho hagiye haba ibindi bitandukanye uyu munsi none ukazana indi mvugo ihabanye n'ibyo bikorwa byakorwaga aho ngo n'u Rwanda rwibaza nukwirengagiza nukwivuguruza ndetse unibuke yuko u Rwanda rwavuze ko ruzabaza guverinoma ya Amerika kugira ngo isobanure neza iyo myitwarire ese muhagaze he nicyo nangiye kubaza mu mwaka w'2002 Amerika yashyize ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba FDLR nyuma yuko hari abanyamerika babiri biciwe mu ishyamba rya Bwende rihuza Congo na Uganda ariko mu matangazo yo muri iyi myaka ya vuba Congo na kwa Amerika yo yandika ku mutwe w'iterabwoba wa FDLR ivuga ko ari umutwe yitwaje intwaro ibyo bita negative forces urumva muri iyo myaka yose irimo irasa nk'ihindura imvugo nshingiye ku byo uvuze ngashingira no kuri uko guhindura imvugo ku buryo ifata FDLR ngashingira no kwimenyetso ya Amerika y'ubwayo ifite ku FDLR none uyu munsi utakira umutwe kwawe ahubwo wayintegire mu ngabo za Congo ibyo ntabwo byatera impungenge noneho ko Amerika zasura ebyiri tubona ku bihugu by'ibihangange ku bihugu byacu bya Afurika noneho birimo kujya kumugaragaro ni ukuvuga ngo impungenge zigomba kuba ari nayo mpamvu itangazo nk'iri risohoka ndetse no mu itangazo bwaryo hakaba bavuga bati guverinoma y'u Rwanda izasaba ibisobanuro kuko niba nk'uko bivuze muri 2002-2001 umutwe wahoze witwa RIR wahindutse FDLR warashyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba iyi nyandiko ikandikwa irahari n'ubu ngubu tuyishatse hano mu madosiye twayibona si n'uwo mutwe wenyine kuko ni inyandiko ikubiyemo imitwe myinshi hirya no hino ku isi ese ntibyari kuba byiza nanone uyu munsi iyo niba kutwumvise nyine twaje kumva izina ryarahindutse kuko umutwe w'iterabwoba washyizweho igihe runaka izina rikandikwa ni nabo baranabisobanura neza muri iyo nyandiko bati yararire ihinduka FDLR bigenda gukena gutya dore impamvu izi n'izi bishe abantu harimo n'abanyamerika babiri tubashyize ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba mu kandi kanya ukajya kumva basigaye babita umutwe usanzwe witwaza intwaro umutwe usanzwe nyine ni ukuvuga ngo unasanzwe ufite icyo uhoranira nicyo bishatse kuvuga uyu munsi niba umutwe wari w'iterabwoba kuko umutwe w'iterabwoba niyo wagira icyo uharanira cyumvikana ariko kuva bakwise umutwe w'iterabwoba biba bigoye n'icyo uharanira cyumvikana ntibishobora kugerwaho kuko uzarebe nta guverinoma izemera kuvuga ngo iraganira n'umutwe w'iterabwoba ariko umutwe usanzwe witwaje intwaro bushobora kuganirwaho ese ikibazo ni iki ngiki wenda hano umuntu yanakwibaza ubwo wenda no guverinoma y'u Rwanda izabaza ibindi byinshi ko mujya kushyira ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba hakozwe inyandiko uyu munsi hagaragazwa inyandiko yindi yaje isimbura iyo ngiyo yayivanyeho iyuvanaho ngo nibura nabyo bimenyekane kuko niba nta nyandiko ihari ejo bazawita umutwe usanzwe witwaje intwaro nibona hari akantu kabaye igitutu cyangwa iki bongere wite umutwe w'iterabwoba kubera iki bazavuga ati ariko ni umutwe w'iterabwoba yanjye ndiko twebwe twanditse ntabwo yavuyeho niba rero uyu munsi ushobora kwita uw'iterabwoba ejo ukawita umutwe usanzwe ni no gucanganyikisha n'abari mu gushaka igisubizo cy'icyo kibazo n'abaturage
muri rusange ni naho ngaho rero muri iyo tangazo gusaba uza kubona aho leta y'u Rwanda ivuga iti tuzavugana n'abanyamerika turaganira ni igihugu cy'ishuti ni umuhuza hari ukukwivuguruza hari ukwirengagiza hari uguhindura imvugo ibyo byose ntago ari ibintu bijyana mu gufasha gukemura ikibazo kiri muri kano karere kandi ku rundi ruhande u Rwanda ruba rwabisobanuye aha ngaha uravuga uti bavuze umutwe usanzwe nyamara mu itangazo ryakozwe n'undi muyobozi ngira mu minsi ibiri ishize haranavuga ati turi yama na guverinoma ya Congo yo gufatanya na FDLR mu ngabo zabo ejo bundi mu byumweru bibiri bishize hari mu ministre mu gihugu cy'uburayi nacyo kinshute ministre w'ububanyi n'amahanga yagiye kuri TikTok nawe yabwira guverinoma ya Congo ati nyabuneka mureke gufatanya na FDLR noneho rero ese barashaka koroshya ni batangiye kwita umutwe usanzwe witwaje intwaro ese aho nibasanga guverinoma ya Congo ku ruhande rumwe bayishinje gufatanya na FDLR bakaza gusanga ifatanyije n'umutwe bise umutwe w'iterabwoba biraza kugira izihe ngaruka uko gucanganyikisha rero mu mvugo mu nyandiko nkuko nabivuze bishobora no gucanganyikisha abantu bakurikirana iki kibazo gucanganyikisha abaturage b'u Rwanda abaturage ba Congo bigomba gusobanuka ariko ikiza nuko guverinoma y'u Rwanda yavuze iti nabyo tuzayibaza kugira ngo bisobanuke ejo bundi mu cyumweru kishize twabonye muri Congo cyane cyane muri capitale cyangwa se mu rwa mukuru wabo Kinshasa abaturage batwika ibyicaro bya za ambasade zitandukanye z'ibihugu bitandukanye batwika imodoka bigaragambya bandika ibipapuro bisohora inyandiko zitari nziza ari nabwo twabonye nyuma y'iminsi mike cyangwa se amasaha make izi mvugo turimo tuvugaho zirimo zihinduka cyaba ari igitutu ndetse mwanabonye icyo kimenyetso barimo gukoresha hirya no hino kigaragaza umuntu urimo kurenganywa cyangwa se urimo kuraswa ariko bamufunze umunwa cyangwa se yifunze umunwa muri rusange ni igitutu cya Congo ku mahanga afite izindi mpamvu yenda ari no muri kiriya gihugu murabona ari impamvu irimo kubitera ubu ngubu yo guhindura imvugo cyangwa se n'ubivuze kuba ntabwo arimo kubishimangira biraterwa n'iki kumenya icyo abayobozi batandukanye b'ibihugu bitandukanye niba hari abahinduye imvugo icyo bashingiraho ntiwago wapfa kukivuga kuko abo bavugiye ari nayo mpamvu guverinoma y'u Rwanda ivuga iti tuzabaza kugira ngo dusobanukirwe tumenye natwe aho duhagaze tumenye natwe uko dukomeza kwitwara ariko ku rundi ruhande guverinoma ya Congo yo igitutu yagishyizeho no dutandukanye kuba warashyizeho igitutu ukabwira abaturage none se ntibashyizeho igitutu ku mutwe wa East Africa bakabwira abaturage kujya kwigaragambya yo kutera amabuye kubangamira mu kazi kawo ingaruka singize ntibagezeho se bakabasha no kwirukana uyu munsi ushyizeho igitutu abaturage barahagurutse bagiye imbere ambasade y'abanyamerika bagiye imbere ambasade y'ababiri y'abongereza ya Polonye baratwitse mu muhanda barasahuye hamwe na hamwe baragiye batanze inyandiko bavuga bati ntago mufasha ingabo zacu kurwanya u Rwanda none ni ukurwanya u Rwanda nta nubwo ari mvuye turonono ni ukurwanya u Rwanda murarushyigikiye muri indyajya tubahaye amasaha 48 mutuvire mu gihugu nuko nibyo nanjye nabonye ku mbuga nkoranyambaga imbere ya za ambasade abakozi ba ambasade bagasohoka ni inshingano zabo bakabumva bakanabyakira none dutandukanye kuba icyo gitutu cyarashyizweho none na guverinoma ya Congo n'abaturage bayo no kuzamenya ngo ese igitutu cyarakoze ariko n'ubutangiye kubona hajemo mu mimigirire mu mivugire mu myandikire y'ibyo bihugu imvugo cyangwa se inyandiko zivuguruzanya inyandiko zihindura nibwo uvuga uti reka ngiye mbanze mbaze bansobanurire aho bahagaze nihone mu gihe mu gusobanura nibatanga igisubizo uzamenya cyagitutu cyashyizweho niba cyarakoze uyu munsi ntabwo apfa kuvuga gusa ngo cyarakoze byose tuzi ko hari n'ibihugu by'ibihangange ntabwo ari buri wese wapfa kubashyiraho igitutu ariko nabyo kuba byasobanuzwa bikakirwa ibisobanuro ni uburenganzira bwa guverinoma y'u Rwanda kuko icyo kibazo gihari u Rwanda rwamye ruvuga kigira ingaruka no ku mutekano w'igihugu cyacu n'abaturage b'u Rwanda ufite guverinoma wungirije mu Rwanda ni amahoro u Rwanda ni amahoro abaturage bose ku mpaka barisanzura baragenda bakagaruka bakora imirimo yabo nk'uko bisanzwe ariko muri iyi minsi ya vuba dutangiye kubona u Rwanda rusohora amatangazo ku bwinshi icyumweru gishize
ministre ubanye n'amahanga yasohoye itangazo yandikira Roni n'abasanugaragaza ibyo turimo tuvuga ngo uyu munsi guverinoma y'u Rwanda irongeye se noneho yasohoye itangazo re detail cyangwa se rigaragaza ingingo kuyindi ibibazo birimo n'ubwirinzi rufite uwavuga yuko u Rwanda noneho rurimo kubona yuko ibintu bisa nkaho bigeze aho noneho bitari byiza yabayibeshye oya u Rwanda kuvuga yuko ibintu bigeze aho bitari byiza sinzi niba utavugiye kuri kuko nkuko nawe wabivugurura kuko niba utangiye uvuga uti mu Rwanda hari umutekano mu Rwanda hari amahoro abantu barabyuka bakajya ku kazi bajya kwiga bajya kwivuza bajya byose birakorwa ahubwo ugomba kumenya no kubwira abanyarwanda ati nubwo bimeze gutya ariko dore n'ibindi biri kuba dore n'ibindi biri gukorwa dore n'ibindi biri kuvugwa hari abantu bashobora batazi yuko perezida wa Repubulika ihana demokarasi ya Kongo na perezida w'u Burundi biyemeje gukuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda bakanabivugira imbere y'urubyiruko rwo muri Kongo dahere bombi banabivugiye no muri Kongo ikenshase iyo aba perezida b'ibihugu bavuze ikintu nk'icyo uracyumva ariko ntago uterera iyo niba perezida wa Kongo avuze ati East Africa nive hano yari yajeje gukora ibi n'ibi n'ibi ngo turebe ko twakemura ikibazo mu nzira y'amahoro njyewe niyemeje intambara intambara koko akayishyira mu bikorwa koko intambara y'ubu uyu mutwe aho zira ngabo za East Africa zaviriye iza SADC ziraza zijya ku rugamba ingabo z'u Burundi ziraza zijya ku rugamba abamirisionari bari ku rugamba nubwo bitarambuka umupaka w'u Rwanda ariyo mpamvu utangiye uvuga uti hano hari amahoro nta kibazo gihari ariko ni ku mbibi z'u Rwanda ejo igisasu cyagwa hano ejo abasirikare ntabajya bambuka se bamugasubirayo abandi bakabarasa bitewe n'uko baje barasa baje bitwaye ni ngombwa rero yuko n'abanyarwanda ubwabo abari nabo duheraho nibo tubwira basobanukirwa kandi bakanabona yuko ibyo bibazo byose u Rwanda rwo rutajya kubivuga buri kanya uko rubonye mu nama y'umupira yo y'ubuvuzi yo kubungabunga ibidukikije babibwira bo bagomba kubibwira mu gihe cya nyacyo niba wandikiye umuryango w'abibumbye ntari wandikiye umuryango w'abibumbye ni akanama gashinzwe umutekano nigashaka kabikwiza bya bihugu 15 biba muri ako kanama niba nashaka babihe bya bihugu 180 byose bigize birenze bigize umuryango w'abibumbye nabo ngabo ugomba kubwira ntagara kuvuga ngo twagiye mu nama ishinzwe amazi uravuga iby'u Rwanda umunyarwanda uzajya yahagarariye ministeri y'ibikorwa remezo bakamubaza ku kibazo cya Kongo cyangwa se u Rwanda bakarasa n'abaruhohotera muri iyo nama azasubiza ariko ntabwo ibyo azashyira imbere kuko ni ministeri w'ububanyi n'amahanga ufite mu nshingano ni inzego runaka zifite mu nshingano zirabandikiye umuryango w'abibumbye ejo havuze ikindi kintu twari tuzi ko umutwe runaka ari umutwe w'iterabwoba batangiye kuwita umutwe usanzwe witwaje intwaro abanyarwanda barabyumva aho mu karere barabyumva bakaba abantu bavuga ati ya papa ese burya koko guverinoma y'u Rwanda burya yaranatubeshyaga niba ibintu byarabaye muri 2001 hashize imyaka 2023 ibaze umwana wavutse muri 2001 kugeza muri 2005 n'icumi icyo gikorwa ntagakize yashobora kumva akavuga ati ko twajyaga tuvuga mu mvuga ngo n'abajenosideri n'umutwe w'iterabwoba ko abanyamerika bari kuvuga yuko ari umutwe usanzwe ni byiza ko iri tangazo ryandikwa none rikandikirwa n'abarivuze tubabwira tuti muzabazwa izo uko guhinduka kw'imvugo musobanure ntago rero kuba u Rwanda rwanditse rwakoze itangazo ese nimwibaze iyo ruba rukora itangazo uko guverinoma ya Kongo ivuze muri ino minsi umuvugizi wa guverinoma ya Kongo ntamaze iminsi ate azenguruka i Burayi ku maradiyo mpuzamahanga avuga u Rwanda rugomba gufatirwa ibihano bigahuza na cya gitutu twaze tuvuga ntabwo guverinoma y'u Rwanda buri kanya yasubizaga ariko hari igihe biba ngombwa ko ibintu bisobanuka kandi icyiza cyabyo uko guverinoma y'u Rwanda ikora inabivuga inabyandika ishingiye ku bintu bifatika niba uvuze uti hari amasezerano yo mu karere avuga atya n'atya avuga gutya na gutya yashyizwe mu bikorwa iyo yajyaga mu nzira y'amahoro none turabona hari intambara ese amasezerano yavuyeho n'umunyarwanda bimenye aho ayo masezerano babanze gushyira mu bikorwa Kongo yari yarasinye ingabo zagezeho nazo ziraterana mu rwego rwo kwishyira mu bikorwa ingabo za Kongo nazo zarayasinye n'aba generali n'aba chef d'état major bagiye babisinye ntago rero kuba ibintu byasobanuka cyangwa se wamenyesha inzego zihari ukubo n'ibintu niba hari ikibazo ukakivuga niba hari n'igisubizo umva watanga ukagitanga bivuze yuko ari uko ibintu byacitse cyangwa se u Rwanda rwagize ubwoba cyangwa se rurimo ruratabaza no gutanga abagabo reka dusubire kuri amasezerano ya
dukunze kuvuga no twakomeza kugarukaho ari aya Nairobi na ya Rwanda aya Nairobi asa nkaho yahuzaga abanyekongo akuye muri ya mitwe yitwaje intwaro ariko bimvise abantu twayibonye Nairobi nyamara urebye imiterere y'amasezerano yaragamije guhuza leta ya Kongo n'imitwe yose iyirwanya ariko ikibazo kihaba nuko abantu bajya kuganira bajya kuganira bakavuga bati turaganira ku kibazo kiri kubera mu burasirazuba bwa Kongo yego abanyamakuru bose ku isi yose yewe na za guverinoma zimwe na zimwe bagahita bavuga bati turaganira ku kibazo kiri kubera mu burasirazuba bwa Kongo giterwa na M23 yego aho niho nari ngiye kugera none se niba abantu bahitamo imvugo bagomba kuvuga ukirengagiza umutwe M23 ugizwe n'abandi n'abanyekongo n'abanyekongo bavuga yuko hari imitwe y'abanyekongo kuri buri butaka ingahe umunsi bugeze kuri 260 kuki niba hari imitwe 260 kongeraho wa M23 ikaba 261 kuki buri gihe bavuga umwe niba abantu bahisemo nibyo njye mvuga nti niba abantu bahisemo kuvuga gutyo ese bihindura iki kubibera nyakuri kuri buri butaka bwa Kongo ese siyo mpamvu ikibazo kidakemuka niyo mpamvu nari nkubajije gutyo nkubwira ngo yaba ari amasezerano ya Nairobi yaba ari na ya Rwanda ayo asana naho za guverinoma zombi ubwo ndavuga y'u Rwanda n'iya Kongo ariko nanone ibihugu byari muri aya masezerano muri izo nama turimo tuvuga uyu munsi bikaba byarahisemo kuvuna ibiti mu matwi bikanohereza ingabo muri Kongo ndetse zifite izindi nshingano cyangwa se manda yo kurwana ubwo ibihugu byari birimo bishakira ikibazo aho kitari mu by'ukuri kandi ubundi cyakabaye cyarakemutse nk'uko bivuze birashakira igisubizo ikibazo kitari none se muri ayo masezerano dusomye ntibavugaga yuko guverinoma ya Kongo igomba kubonana n'imitwe y'abanyekongo yirwanya ntiyafashe se imitwe yanyerereshwa yishingiye bakanyeruka bakagenera bakavuga ngo babonanye iyo mitwe uyu munsi nayo abayobozi arenga cyangwa se abarwanya guverinoma imaze no kurahira ko hari umutwe umwe itazigera ibonana nabo none se uwo mutwe wa M23 itazigera ibonana nawo ko nyuma umuhuza Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya ndetse na East Africa bo bahuye inshuro ebyiri cyangwa eshatu bari guhura se ntabyo uwo mutwe washyize mu bikorwa biteganywa n'ayo masezerano nuko ntibyari gushoboka nuko niba baremeye guhura hari ibyo bakoraga ntaho se basubije hakaba iminsi mukuru cyangwa se ibikorwa byo kugaragaza ko bahasubije bakayasubiza East Africa ntitwabibonye nta ngabo se zahindukiye bari bazi nk'iza East Africa bari bahahaye zigahashyikiriza ingabo za Congo none se niko byari biteganyijwe bivuze ngo rero uyu munsi niba hari amasezerano yari ahari ni nacyo nahereyeho mvuga ese ayo masezerano yabaye impfabusa tubimenye bisobanuke tumenye ngo noneho Kongo yiyemeje kujya mu ntambara hari ibihugu byaje kuyifasha wabikomojeho biri muri SADC hari igihugu cy'u Burundi ntabwo kiri muri SADC bafitanye amasezerano yihariye ni uburenganzira bwabo kuyagerana bavuga bati ayandi masezerano aba impfabusa icyo twiyemeje no gukemura iki kibazo mu rwego rw'intambara ibintu bino ntabwo bijya hariya bisobanuke uyu munsi hari ikintu abantu batagomba kwibagirwa abantu abo bavuga bo muri M23 b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda nta n'igitangazo kirimo n'ubundi hari n'abanyekongo bavuga izindi ndimi cyane ibyo bantu barabyoyerwa ntawe uzumva ubivuga wagira ngo nabo ngo bavuga ikinyarwanda abandi bose bafite ururimi rumwe igiswahili cyangwa ilingara ribahuza nta rundi nta yindi dialect ihari bari abantu barwanira ibintu bibiri ikintu cya mbere ni ugupfa cyangwa no gukira icya kabiri ni igihugu cyabo wowe waturutse muri Afurika y'Epfo waturutse muri Mali waturutse muri Tanzania uje kurwanira iki utanarebye ko ibyo bintu bimaze imyaka icumi none se niba nagusumbiriza wibwira ko umuntu urwana ari ugupfa no gukira cyangwa umuntu urwana ngo umuvane ku butaka bwe ajye kwangara muzi impunzi z'abaturage muri kare gace bavuga izo mu Rwanda zirenze 100,000 abantu bamenye guhera uyu munsi ko abari muri Uganda n'abari muri Kenya aho niho mfashe baruta abari mu Rwanda cyane umubare niyo mu Rwanda niba hari abantu barenze 100,000 muri Kenya hakaba hari abarenze muri Uganda hakaba hari abarenze
niba hari abantu barenze 300 bari hanze urogera ngo abo bantu barwane bate hari igihugu umupaka igihugu gifite ibihugu 9 by'abaturanyi hari impaka itatu biyemereye ko badagenzura ari uwo Uganda ntibawugenzura ari uwo mu Rwanda ntibawugenzura ari uwo mu Burundi ntibawugenzura warangiza ukaza ku Karubanda mu gisekuruza cya 21 aho umuntu ashobora kugura intwaro hose ukavuga ngo intwaro ngo ziva mu Rwanda gusa uyu munsi se ntihari barusahorera mu nduru ari abazicuruza mu buryo bwemewe n'amategeko ari abazicuruza mu buryo butemewe n'amategeko utekereza yuko se bicara bagategereza yuko wowe uza kubareba babonye aho business yabo iri kubera bahagusanze sabwo bakaza banafite za sample bati dore dufite ibi nibi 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 kuvuga ngo urungu abantu barwanisha drone niye ntambara mwabonye muri ino minsi itarimo drone muziri kubera hano ku isi nta bantu bita abantu biterabwoba bafunze umuyoboro ungiramo amato ku isi yose ibiciro ntibyatangiye kuzamuka babita biterabwoba ntibahanganye n'ibihugu by'ibihangange ntibirwo babyoherezaho amadrone se byagera mu Rwanda byaba byagera muri karere byaba bikaba ikindi kibazo icyo kintu cyo guhitamo mu kibazo akantu kamwe ushyira imbere nicyo cyonyine kinatuma iki kibazo kimaze imyaka 10-15 kiri mu ntambara kidakemuka umunsi wabifatiye hamwe ugafata iyo mitwe yose 2020 ngaye ukongeraho yahindi itatu yanditse mu masezerano no mu karere nuko batangiye kwishyira ku ruhande ADF Red Tabar FDR byanditsemo nk'imitwe y'inyamahanga ko nayo igomba gukorerwa ibi nibi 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 kugeza ishyize intwaro hasi gataha nubyirengagiza ugahora uvuga umutwe umwe iki kibazo ngo kizakemuka niho narengiye kuvuga ngo kuki u Rwanda rusa nk'aho rutombwa kuki hari ibyo bimenyetso byose turabizi yuko uyu munsi niba Kongo itemera bari abakongomani bayirwanya kandi atari ifite ikibazo cy'abaturage baturiye imipaka turabizi muri za Mozambique abaturiye imipaka hagati yabo na Tanzania turabizi muri Kenya turabizi hagati ya Tanzania na Kenya turabizi hagati ya Uganda na Kongo ubwayo mu burengerazuba uyu munsi niba Kongo itarimo kwemera bari abantu bikaba bigeze ahangaha kuki u Rwanda rutarimo kumva kuki isi isa nk'aho irimo kumva uruhande rwa Kongo gusa rimwe na rimwe rutanafite ishingiro kubivugwa bigaragara ariko bigasa nk'aho u Rwanda rutirengagiza nako rwirengagiza ntabwo navuga ko u Rwanda rutumvwa ari nayo mpamvu rimwe na rimwe rukora itangazo nk'iri ngiri cyangwa se nk'inyandiko wahoze ukomuzaho urwandikiye akanama k'umuryango w'abibumbye kuko rutumvwa koko ni ukuvuga ngo ibyo Kongo isaba biba byarashyizwe mu bikorwa muzi imyaka ishize ubanza ari nk'ibiri aho za nama zose nababwiye mufatire ibihano Rwanda mufatire ibihano Rwanda mufatire ibihano Rwanda burya bubwira nabo barumva barareba bafite amakuru barasesengura iyo bahindukiye bakakubwira bati ariko nawe hari ikibazo u Rwanda rubaza nawe ugifitemo uruhare iyo bakubwira ngo aba bantu ese kuki Kongo nta narimwe igiye imbere y'amahanga cyangwa n'imbere y'abaturage bayo ivuga iti dore ibyo M23 n'abari abaturage bo muri kariya karere bavuga ikinyarwanda basaba dore icyo twabikozeho uyu munsi mpamvu guverinoma ya Kongo ivuga ngo twakoze iki ku bibazo byabo oya none ibigaragaze dore icyo twabikozeho dore aho twabikoreye dore imyanzuro avuyemo nta muntu wewe ko bagiye bahura inshuro zitandukanye none se uyu munsi bisaba terroriste ahoraga n'abari abaterroriste uyu munsi ubise ko batari abakongomani wahuraga n'abatari abakongomani wahuraga n'abanyarwanda kuki Kongo itavuga ati dore ibyo basaba dore ntako tutagize twahuriye aha barananiranye niyo mpamvu twiyemeje inzira z'imirwano bivuze ngo rero ngarutse kuri iki kibazo wari uvuze ntabwo navuga ngo u Rwanda ntirwumvwa kuko rurumvwa wenda rurumvwa ejo bundi hakazamo kwirengagiza rukumvwa ejo bundi hakazamo guhindura imvugo rukumvwa ejo bundi hakazamo kwivuguruza ari niyo mpamvu rwongera rukabaza kuko rutumvwa ibyo Kongo yose ivuga byagiye yarafashwe nk'ukuri bifashwe nk'ukuri ingaruka zaba zaratugezeho kandi zaba ari mbi uyu munsi ni iki u Rwanda rusaba muri akana kavuye kose turimo tubona kose ni iki u Rwanda rusaba u Rwanda rurasaba yuko ibyemezo nk'ibyafatiwe hano mu karere bishyirwa mu bikorwa nk'uko byari byashyizwe mu bikorwa kuko icyo rwashyize imbere ni ugukemura iki kibazo mu nzira y'ibiganiro no mu nzira y'imishyikirano nta yindi nzira izakemura iki kibazo inzira y'intambara ntizigera igikemura na rimwe byananabaye muri 2013 iyo M23 iratsindwa
bamwe bahungira i Bugande abandi bahungira mu Rwanda ejo bundi president Republika y'Ubusoni yabahungiye mu Rwanda barahagera babambura intwaro babajyana kure y'umupaka barangije havamo u Rwanda rubu muhuza hagati ya guverinoma ya Congo nabo bahungiye mu Rwanda kugeza aho bemeje yuko bamwe mu babahagarariye bajya muri Congo kuganira na guverinoma yabo baragenda bamara amezi 6-8 babura umuntu bakira baragaruka tugiye kumva twumva imirwano irubuye president Republika yavuze ejo bundi atari ko turi mu nama mu president wa kimwe mu gihugu hano umukorere wabajije president wa Congo atari ko abo bantu ko bari bafite intwaro bavuye iwanjye banturutse bakaza kuki mu bibazo u Rwanda n'umu president wabyivugiraga none se kuki wa mugani ukomeza kubihirika ku Rwanda ni ikibazo niba rero wiyemeje gufata ikibazo kiri rusange twagaragaje imitwe iba muri Congo y'abanyekongo tugaragaje imitwe y'abanyamahanga irwandira muri Congo nindi tutazi ivuka buri munsi indi kazima ukahora uvuga mu mutwe umwe gusa bikaba bimaze imyaka reka duhe muri 2013 imaze imyaka 10 warigeze kubarusha ingufu ukabasumbiriza ukanabirukana nkuke muri icyo kibazo nyuma y'imyaka 10 kikaba kivutse niwongera kutagikemura ni hahandi ntagari intambara izagikemura nakubwiye nti umuntu ararwanira gupfa no gukira ararwanira ubutaka bwe nudakemura se ibibaza kubaza nk'umuyobozi we nk'umunyagihugu kubaza ni kucyumva yuko intambara uzamutsindira mu ntambara wenda rimwe uzamusumbiriza bicwekere ariko niyongera kwiyubura nako kwijajara muzarwana by'ingenzi rero nuko abantu bagera muri iyo nzira urwanda rwo ruvuga tugana ku musozo Congo yatangiye yibasira u Rwanda ariyo yonyine ariko uyu munsi bisa nkaho hari ibindi bihugu bimaze gusa nkaho yumvise ikibazo cyayo ariyo mpamvu ari perezida wa Burundi ari perezida wa Congo nko wabivuze ari SADC bose basa naho uyu munsi bashyigikiye Congo ndetse kwivuna umwanzi wayo ari u Rwanda Rwanda rurazakora iki ntabwo navuga yuko imvugo ya Congo yumvikanye igafatwa ukuri iyo iza gufatwa ukuri SADC yose ari kuzamuka nibwo 16 haza mu bihugu bitatu gusa iza gufatwa ukuri bakirukana East Africa ingabo zose ziri z'ibihugu byo muri East Africa zashobora guhindura zikagirana amasezerano yihariye na guverinoma ya Congo reka rwose muratwirukanye ariko reka tubafara nk'uko Burundi bwabiyenje siko byagenze abari bahari bandi baratashye bigenze gutyo ntabwo ejo bundi mu muryango wunze ubumwe bwa Afrika haba harabaye inama yihariye kuri iki kibazo iyobowe n'umuhuza perezida wa Angola yes ahubwo avuga uti niba hari bamwe baza muri iyo nzira ya guverinoma ya Congo bakurikiranye izihe nyungu icyo ni cyo umuntu yakwibaza kandi nejo ubundi zizagaragara naho ku rundi ruhande na uvuga uti u Rwanda rurakora iki reka tunabisomera bavuga ati aha harimo ingamba zo guteza imbere uburinzi bw'ikirere cy'u Rwanda no gucungira hafi ibikorwa by'igisirikare byo mu kirere ku rundi ruhande nyuma yaho hagaragaye ko RDC yakoresheje drone zikorerwa mu Bushinwa bigakomeza niba bakubwiye yuko ku mugaragaro bati noneho kubirebana n'ibyo mu kirere tutajyaga tuvuga mumenye ko naho harinze nkuko nigeze kubivuga no ku butaka hararinze no mu mazi hararinze icy'ingenzi ni uko u Rwanda rufata ingamba kandi ntabwo ruzifasha ubu ngubu n'ubundi zisanzweho zo kurinda umutekano w'abanyarwanda ndetse n'inkiko z'u Rwanda icyo ni cy'ingenzi ntabwo ari ngombwa kuvuga ngo urajya muri detaye bakoze ibi n'ibi birakozwe abafite izo nshingano ari gushaka abagomba kubikora ari no kubashakira ibikoresho u Rwanda ntiruzuyaza kandi nk'uko rwabivuze na perezida Republika yabisubiye inshuro nyinshi nabona hari ikigiye guhungabanya umutekano w'abanyarwanda n'uw'igihugu cy'u Rwanda ntawazasaba uruhushya kugira ngo abirengere reka dusoreze ku bibazo bibiri bya nyuma u Rwanda ntirwahemunye kuvuga yuko igihe cyose ruzahungabanyirizwa umutekano ruzekemura ikibazo cyarwo uyu munsi turimo turabona Congo ishinje u Rwanda yuko ahubwo rwatangiye gutera misile kujya ku butaka bwa Congo ibyo ndimo gusoma uyu munsi turabona imvugo zitari nziza twabuze tuvuga aba perezida noneho berura bahirira baguhira igihe ku butegetsi bw'u Rwanda no kubura perezida w'u Rwanda no
no kujya mu bikorwa byo kuvangura abaturage bushingiye ku moko. Yego, yego. Ibyo ngibyo hari raporo yawe nibivuga, hari raporo ya ntago twagikomojeho. Umunyamabanga mukuru umuhagarariye cyangwa se umujyanama we umukuru rwanya no gukumira ibikorwa bya jenoside amaze gukora amaraporo abiri abivuga muri kiriya gihugu ariko ntacyo bivugwaho twibagiwe impunzi nta muntu ujya ukomoza ku mpunzi ibihumbi ijana ziri hano ibyo byose rero gukomeza ikibazo cyawe icyo narengiye kuvuga nti niba Kongo ukomeje ziriya mvugo tukaba turimo tubona ibyo byose ni hehe kure u Rwanda rubona ikibazo kizagera ku buryo noneho rwakwambuka rugakora icyo rugomba gukora kure ni hahandi ugeze kuvuga ni umunsi uzaza umbwira uti kare wambwira uti u Rwanda ruratekanye abaturage bararya bakabyuka bakajya mu mirimo yabo umunsi uzambwira uti abanyarwanda bari kuraswa cyangwa barashweho kabiri gatatu kane gatanu abanyarwanda batangiye guhunga icyo gihe umurongo uzaba warinzwe ariko igihe cyose niyo haba umuntu yinjiye kuba kundi bajya abasirikare ba Kongo bajya binjira bibeshyize cyangwa bikoze nkana cyangwa se harashwe igisasu kimwe bibiri bitatu cyangwa se indege yarenze ntabwo ari ngombwa guhita uhubuka uvuge ngo kabaye ngo umuntu aritsamuye ndarashe ariko hari aho byarasa none se tuvuge reka dufate urugero rworoshye ku byabaye indege iraje ubundi uraza zikarenga inkiko z'u Rwanda zikinjira zikongera zigasubirayo iraje rimwe irarashe pe birarashe Rubavu irarashe iramanutse Rusizi irarashe cyangwa se hajya gaza abasirikare babiri ramba bari by'isikare simbize neza ariko nzi ko bavuze ngo kompanyi cyangwa batayo ntabwo ari babiri ukabona nibo baje bitandukanye n'umusirikare umwe bitandukanye n'andi yaje karasa cyangwa se nk'uko kundi bavuze bati dufite drone iraje igeze igoma nibishobora kurasa mu birometero 200 irashe Kigali cyangwa se irashe ahandi ibyo ngibyo ni ibintu bitandukanye kandi ibyo ngibyo ntago biraba ni nayo mpamvu iyo habaye agakorwa kamwe u Rwanda rwo ruhitamo iki kubicisha mu nzira zateganyijwe zirahari cyangwa se akabitangazo rivuga ku mugaragaro ati twiyamirije ibi ngibi ibyo rero nibiba gutyo ubwo umupaka uzaba nako umurongo uzaba warenzwe uko kwivuguruza kwa Amerika kuri iki kibazo tuzi ko Amerika izi guhera muri za 60 cy'abanyarwanda bavuga ko cy'abanyekongo bakoresha urimo rw'ikinyarwanda ikabiri mu bihugu bifite iperereza byakoze iperereza bize umuzi w'ikibazo kugeza uyu munsi ariko twatubona uyu munsi irimo yivuguruza nta mpungenge giteye nta byatera impungenge guverinoma y'u Rwanda nk'uko yabivuze ibajije ugasanga koko noneho harimo kwivuguruza kuko kwivuguruza no mu itangazo babivuze ese ni inzego zitavuganye hari ibyo ambasaderi uri ku kinshasa yavuze hari ibyo umuyobozi ejo bundi ntabwo ndibuka igaradeza ariko ni umuyobozi mukuru nabyo yavuze hari inzego z'iperereza zavuze zanakoze urumva ni abantu batatu ni na mpamvu Rwanda ruvuga reka tubaze tubabaze kuko inzego zishobora kutahana amakuru hagasohoka imvugo eshatu zitandukanye niba byemeza bose bakavuga ati nyamara ibyo twari twavuze icya gihe tubihuriyeho turabyemeje aho ngaho nibwo bavuga uti biteye impungenge ariko nibiba biteye impungenge barabyemeje izindi ngamba zizafatwa ingamba ntizirashira cyari ikiganiro rero ntabwo twari dukoranye n'umuvugizi wa guverinoma wungirije arimo kurarinda asobanura ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo gikunze kwegekwa ku Rwanda nyamara ukuri kwacyo kugaragara permettez-moi de réagir à la très brillante prestation de notre frère le président William Ruto qui malheureusement s'est un petit peu déplacé mais également de notre frère le président Brice Oligui sur la nécessité d'être unis et les avantages qui en découlent. Je suis un panafricaniste convaincu. Et je suis vraiment rompu à cette conviction. Et lorsque je suis devenu, c'est ça la preuve d'ailleurs, lorsque je suis devenu président de la République, il y a presque 5 ans maintenant, la première destination à laquelle j'ai réservé mes déplacements, c'était l'Afrique. J'ai commencé par le Kenya à l'époque du prédécesseur du président Ruto, puis je suis passé par l'Angola et je suis arrivé en République du Congo, chez notre aîné,
Puis j'ai fait le Rwanda et l'Ouganda, et depuis lors, depuis lors, j'ai parcouru et visité tous les 9 pays voisins de la République démocratique du Congo. Il paraît que je suis le premier président à l'avoir fait. Qu'à cela ne tienne, mon but était de parler à tous mes interlocuteurs, mes pairs, de la nécessité que nous avons de vivre en paix, de vivre unis et de développer des projets qui vont être à l'avantage de nos populations respectives. Et je suis en mesure de vous donner, pour chaque pays que j'ai visité, chaque pays voisin, les projets sur lesquels nous avons commencé à parler, à nous organiser pour les développer. Donc c'est vous dire l'attachement que j'ai à la paix et à l'unité des peuples d'Afrique. Mais, car il y a un mais, et là je voudrais vraiment m'excuser de tempérer un peu l'enthousiasme qui a été le nôtre lorsque nous avons suivi le président Ruto, pour dire, malheureusement, nous sommes loin de la réalité. Parce qu'en ce moment, par exemple, où nous parlons de ce sujet très, très important, hyper important, la conservation de notre biodiversité, de nos forêts, ben, il se passe actuellement dans le parc de Virunga, une des réserves naturelles les plus importantes au monde, en forêt, en biodiversité, un activisme armé qui met à mal cet écosystème, qui le détruit. Et cela n'a pas été décidé à Washington, à Paris, à Bruxelles ou à Londres. Ça a été décidé en Afrique, et plus précisément à Kigali. C'est l'œuvre d'un frère africain. C'est pour vous dire que nous devons bannir l'hypocrisie qui est entre nous. Nous devons bannir des fléaux tels que le tribalisme, la haine de l'autre. Et c'est là, je crois, que nous pourrions parler d'abattre nos barrières, d'effacer les tarifs douaniers, etc. Tout simplement parce que, malgré nos engagements, rappelez-vous, à l'Union africaine, l'horizon 2020 était l'objectif pour faire taire les armes en Afrique. C'est devenu une chimère. Et nous ne nous en offusquons pas, nous ne condamnons pas. Et tant que ce sera comme ça, il faudra oublier toutes les bonnes initiatives telles que celles préconisées par le président Ruto. Nous devons avoir le courage de nous regarder entre Africains les yeux dans les yeux. Et nous dire que on ne peut pas s'appeler frère et se poignarder dans le dos en même temps. Nous devons arrêter de rejeter nos responsabilités sur les étrangers non africains. La colonisation, ça fait une soixantaine d'années qu'elle allait terminer en Afrique. Ceux qui nous avaient colonisés, divisés, aujourd'hui ils ont compris le sens de la paix.
J'en veux pour preuve la France et l'Allemagne, pour ne citer que ces deux pays, qui étaient les meilleurs ennemis dans le passé et qui sont les meilleurs amis aujourd'hui, le moteur de l'Union européenne. Tant que nous ne réfléchirons pas comme ça, eh bien ces gens-là, ces amis, ces partenaires à qui nous rejetons toujours la faute, ils continueront à nous prendre pour des irresponsables. Ils ne nous respecteront jamais. J'ai suivi tout à l'heure avec attention l'adresse du président Macron. Toute sa bonne volonté à vouloir venir dans des partenariats, mais j'ai tout de suite compris par son attitude que c'était du politiquement correct. Il n'en croyait pas un mot. Non pas parce que lui est menteur, non, loin de là. Parce que nous ne sommes pas sérieux, et eux le savent. Le jour où nous mettrons fin à ce à quoi nous assistons aujourd'hui, à l'est de la République démocratique du Congo, par exemple, des voisins qui viennent semer la pagaille, la mort, la désolation, uniquement dans le but de s'enrichir, de piller les ressources. Le jour où nous mettrons fin à ce genre de comportement, alors oui, là, nous aurons compris. Parce que je suis désolé, en tant que président de la République démocratique du Congo et face à ce genre de choses, je ne suis pas tenté de construire des ponts, mais plutôt des murs pour sécuriser ma population.